Ubu urabona runo rugo rukwiye. Waretse. Sohoka vuba, tugende. Aho umusore urajya ubwo nta soni ufite. Chéri wanjye, sha umva, gufitiye inkuru. Umva sha, wa munsi shaho byari bimeze neza. Yego se. Harakabaho maboko bakubyara. Chéri, urakoze pe. Umva, usa na nyoko. Yego. Nukuri pe. Urakoze mugabo mwiza. Nukuri. Gusa urantanze pe. Sha numvaga ari njyewe uzagutanga nkakubwira ko nyine mba numva wagira ngo isi n'ijuru byose byabaye ibyanjye. Neza, twageze muri paradizo. Gusa abo bantu batagufite babayeho bate? Umva. Ko bafite ibibazo kweri. Ubundi iyi niyo si. Abantu barakubona ugenda kuriya, bakakubona gutya gutya gusa, ibyo baba bari bazi ukuntu umeze. Mana we! Sha, ariko sinifuza ko hazagira n'ubimenya. Batazifuza no kureba bakamenya ibyo ari byo babimenye. Bahita batugira hasi. Ntabwo nabyemera. Niko. Gutwara. Imikino nk'iyo mwagiye muyikinira mu cyumba no muri salo koko. Wanaje nawe. Ese ubwo Ngo ni mushiki wanjye usaziye ku ishiga. Rwose sinzi impamvu. Si ubundi ntabwo uzi iyo abasore baba. Ufite ishyari cyangwa ashaka Ese uri kundisha umutima? Ese ukeka ko Washatse umugabo wawe. Wagira ngo si ubundi ni iyihe miti baguteye? Kugira ngo babanza baramuroze uruzimiro ngo azahane hano. Nta munsi n'umwe urikora byibura ngo uze unambwire ati: "Rwose musaza wanjye, dore uyu muhungu hari gahunda runaka." Urwo rukizirwo cyicaye aha ngaha, ubundi umariye iki? Ndabikubwira se bampaye umwanya? Ibintu muba murimo n'umugore wawe muri salo. Urase washatse umugabo. Uragira ngo nkundane nawe se? Uyu ni uwanjye chéri, I love. I love you, my Hano habaye mu isoko. Igihe cyakemutse. Cya gikecuru. Igiki cyakemutse se aha? Uzi mwaraturambiwe, dusigaye turya byinshi ku buryo wumva ko tuzava duhambire da. Na cya gikecuru nacyo da. Si ubundi nkamwe koko, abasore buzuye iki gihugu koko, mwabuze byibura n'umwe mwazana mukambwira ati: "Rwose dore beau-frère wacu, uyu niwe tuhisemo"? Aha beau-frère, tuzi bibwire mushiki wawe ngiye cyakemutse. Ah, kagira inkuru. Ngaho se. Kubazanira chéri wanjye w'igitangaza. Ngaho se kore ture. Iyo nkuru niyo twashakaga. Ahubwo mumbwire mumwitegure. Umva. Kuko mu minota 40. Mfite amatsiko. Mfite amatsiko. Uyu bafite umugabo muzima koko. Reka ye. Sangira wowe. Use wantanga bigakunda. Ndashaka kureba umugabo wawe. Umva, nimba nawe urashe ku ntego, urashe ku ntego. Upfa. Umva. Ndakora. Ikintu. Ubwo si uwo mugabo ni bwoko ki wowe wakwemera? Ubwo urumva ari Bituma Ufite Kare kumva nta niba nawe Wumve. aravuze ko amufite wowe. Wumvishe ya mashyari mba mvuga ukiraza ngo ufite iriya jambo, ubundi po wagira ngo nta nubwo mvukana nacyo. Ata chéri, urampumuriza. Ubu se wabona kibirara. Wanasanga. Ariko amashyari yicaye. Ngo iyo zuzuye 100 bigenda gute? Bakubwiye ko abagabo babuze muri iki gihugu. Reka Gukenera we. ndebe isaha wahenewe. Urareba isaha kuri telefone yanjye, wabwira umugabo akayikugurira kuri kutwiryaho ngo uramufite. Amahero usura Rwanda. Baba we ndamutegereje. Abantu bacu. Nayo mpamvu atari mu Reka dutegereze turebe ibizatubwira. Badusaziyeho. Umva, ariko wenda reka, wenda uriya agiye kumuzana, reka dutegeze turebe. Chéri, Abona tubonye umukwe. Aha reka tubitegereze turebe, tubihange amaso. Ha? Tukaba tugize amahirwe. Ariko ujye wibuka ko uriya murumuna wawe hari undi nari naramubone, si ubyibuka? Ndabyibuka. Reka tubanze turebe uwo agiye kutuzanira, turebe uko ameze, hanyuma tubone gutekereza ibikurikiraho. Reka turebe. Ndayibona. Sawa. Chéri, urabona utahageze. Chéri, komera cyane. Mu muhanda ariko have. Ese ko wabaye kinini cyane, eh? Uzi ibyo byiza. Dorora noneho amabuno usigaye ugira. Mwese mutuye muri iyi karitsiye? Umva, ni hariya ruguru nyine, bw'abanya izi mwana mwumva ni mu muhanda. Ko mutuye mu bakire? Ahubwo mbwira, uritwara gute imbere yo mu rugo? Buriya rero ni ukuvuga ngo rero mabukwe ni ukumubyinira ngo za ndirimbo za zindi nakuririmbiraga. Nyumvira. Uri kumva ngakubita. None se uje gukora ibyo ngibyo wowe? None se ndago nababyinira? Ehe, komeza turebe. Nyine urumva ajya ka karirimbo kakandi najaga ndirimba cage nyibutsa. Ntabwo mbyibuka. Ngazaja ngubita ngo njewe kidasamura, ehe, wazibonye? Ibyo ari byo bituma bakwemera. Cyane rwose. Nawe kandi ubwawe. Ndabizi baraza kunyemera cyane. Ariko sha Ufite none umunwa munini, ariko reba ni mu muhanda, ariko jya ugabanya. Reba abantu bari hariya naho hose ubu urabona. Gusa ubundi usigaye wigira gute? Ngaho Ko mbere wambaga keya ukareka ngagukoraho Nyine ni mu neza, muhanda, ariko ubu nabwo byagenze kunyuraho gute? batureba. Ngandari bitugende mu rugo. Umbabarire, umva, witware neza mwana. Yego chéri. Umva, bagufite babyumva pe, uyu mugabo mwiza umuryango. Mukomere, mukomere, amakuru ganyu, mukomere cyane. Uvuye hese kandi? Vuye nari Uvuye he? nari njyana. Uri kunsiga. Ni ukuvuga ngo Kuki? nje rero ngendaga ndi kwihuta cyane, naho mwebwe kubera ko muri abagore mugendaga gakeya. Wahaye intebe chéri wawe. Have nose. Wiki? Have, have, iyo ngoma muyimbereze, nafunguye Bluetooth. Uyu niwe muchéri wagiye kuzana se? Niko wagisambo, ubu ninde ukuhamagaye muri uru rugo Ariko rwawe? igisambo zura ari igisambo. Nje ndi igisambo? Avuye hano agiye kutuzanira chéri, ubu aba nibo bachéri? Ariko so wawe. Maze ubwire. Gusa uyu niwe muchéri wavugaga. Mbese urabona nta kibuga cy'umugabo yujuje. Uzi kubirutwa nuko wahama ku ishyiga bikagira inzira. Reba, ariko reba ibyo adafite se mushaka. Y'abasore, uyu niwe muchéri wavugaga. Umva, rutwa nanjye rwose wigumiye aho, umva iby'abagabo nka Chéri wanje. Reba, reba. Hatambuka. N'akenda kazima yewe, ntiwicare mu ntebe za papa. Hano se barahicara? Iyi ntebe ni Sininde. Ariko mana we! Unyanduriza intebe. Mbega umuchéri wazanye! Ntunyanduriza Ntabwo intebe. Umuchéri rwose, ntabwo uyu mukwe ari we twari dutegereje. Icara neza, ariko gusa ntukore aho. Kandi. Reba ibyo batangiye kutuzanira. Yewe rwose, buriya ndumiwe. Mukaba mufite, siko mufite na za televiziyo? Oya, muchéri, bavuga televiziyo. Umva rero nkubwiye, niko ubu urabona runo rugo rukwiye. Waretse. Aho ubusa urajya ubazwa hano ubwo nta soni ufite? Ubu uritora, uricara, uravuga ngo uriya ruriya rugoryi rumeze kuriya nirwo uzanye hano ngo ruzatubere umukwe. Mbese si umugabo mushaka atwaye iki? Umuntu wambaye ibintu byacikaguritse, umuntu uza Uragira kwicara hasi ameze gutya, umuntu utazi intebe, ubwo se muzagenda mwicare?